ndagenda ngera mu bitaro, maze kugera mu bitaro igufa ry'umurundi bararisha ryose, bararishafa ryose barikuramo. Impamvu y'urukweto barariciye, maze kurica umudokiteri wambaza asiga ntaye aho ngaho aragenda atamaze kumvura. Tuzamure mashwa igeshose nibusa w'Imana yabo ko dukunda amafaranga, yaba ariko twese dukunda Imana yaduhaye. Wakugira inama yo kumenya Imana witurimaza sana n'ibigi zamurisho. Kubera ko igihe cyose njyewe mubona hanga nigeze kurwara. Amen. Muzamureho gatowa ijwi rya Saraye. Nigeze kurwara mara igihe kinini, ukuguru kumanitse. Bashoboraga kusiga hanze, imvura ikazi kanyagirira hanga. Ndarwara ngera ahandi, numvaga ko ntazongera kuba umuntu ngo mpagarare imbere y'abantu. Amen. Imba bakaririmba n'amaferi. Iyo nibutsa ahantu Imana yankuye, nari maze igihe ndwaye, abantu baza kusura bagasubira basa n'abahamuse. Ariko Imana neza. Yamara Imana niyo yonyine ivuga. Kanguka uyu munsi wa none. Muzi mwana ndi kugenda mu muhanda avuye Goma Kabutembo, ijwi mpabwa kareverso kavuga ngo ese gusenga kwakugabanyije ibitotsi cyangwa ibitotsi byakugabanyije gusenga. Muze uramusufashe gusenga kwawe n'ibitotsi byawe ukabishira ku munzani. Ese gusenga kwajya hejuru cyangwa ibitotsi byajya? Kigitaramo kigize umutwe munini. Amen. Mureke nanjye ntere haleluya. Muranyihanganije ibyakwamye ariko muragerageza kunyumva. Tuzamure soyo. Kongerera indi. Harakaririmbo bigize rimwe navuga ngo koro tuva. Yawe ko dukunda amafaranga, yaba ariko twese dukunda Imana yaduhaye ubuzima. Yawe ko dukunda amafaranga, yaba ariko twese dukunda Imana yaduhaye. Tuzamure soyo. Reka twihute kubera ko umwanya ni mutoya. Amazina nitwa Mucuranya na Frank. Sengera musengero rwa IPC Gidurayi. Ndomuvuga butumwa nkunda Imana. Imana idahana umugisha. Ikindi kandi turashimira abashumba batugira icyizere kufatanya n'abayumbe. Mega bless you. Imana ibagirire neza. Turishimye cyane kubona mwene data duherukanye kera. Nihe imuhanga. Imana ikugirire neza, tubere umugisha muri restoration. Icyo gihe kabisa twaguwe neza kubwiwe. Rero reka twihute badusomere ku mpamvu z'umwanya, kandi turasoma ahantu hakeya kugira ngo dutange umwanya baze kutubwiriza, tubone n'umwanya w'igitaramo. Hari za gahunda nyinshi. Yakobo 5:16 be yaho umuntu uzi gusoma ikinyarwanda neza. Yego, niba mu microphone kugira ngo niba tange microphone twihute cyangwa some gucyo niba abantu babasha. Shimwa Yesu. Yakobo 5:16 be yaho. Bibiliya ivuze gutya ngo yego, gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi. Yego, iyo asenganye umwete. Amen. Amen. Noneho Abatesalonike ba mbere 5:17 aho nyine gusa. Abatesalonike ba mbere 5:12. Shaka ntiwicareho akomeza wagarare. Bibiliya iravuze ngo ariko bene data turabingingira kugira ngo mwite kubakorera muri mwe. Abatesalonike ba mbere 5:17. Nahisomye 12. Bibiliya iravuze ngo musenge ubudasiba. Amen. Nuko nguko Imana ibagire neza. Haleluya. Tugiye kuganira ku ijambo rifite umutwe uvuga gusenga. Amen. Gusenga. Ese ni kigihe cyiza cyo gusenga? Tuje muri ba mukecuru hano. Iki gitaramo ni cyiza kubera ko kirimo n'abantu bakuru. Ni kigihe cyiza cyo gusenga mukecuru? Igihe cyiza cyo gusenga ni kihe? Ni igihe cyose. Imana ibagire neza.
abavandimwe hano nta wundi ufite ikindi gitandukanye turanga basore ni ikihe cyiza cyo gusenga undi waba ufite ikindi giteka yego reka twihute muri bene data hano undi muntu ufite igisubizo gitandukanye n'icyo ntawe azamura ukuboko avuge kugira ngo dukomeze dutinda ku mpamvu okay yego naringise ngo hazamuye ukuboko ahangaha nta wundi ufite ikindi gitekerezo gitandukanye n'icyo ngicyo ntawe mwene data hano kiruhura byumva gute amen reka twihute ku mpamvu z'umwanya tugiye kuganira ku ijambo ryo gusenga muri kino gihe twujuje abavuga butumwa bavuga gusenga ashobora kukubwiriza ku ijambo ryo gusenga ukagira ngo avuye nko mu ijoro ntarumuka n'amazi ku birenge ariko wamubaza wenda nk'igihe aherutse amafungo akamatangira ngo urabona ngo ibibazo by'ibifu ibintu nk'ibyo ngibyo ariko tugiye kuganira gusenga ubundi reka mbabwire gusenga si ukubivuga ahubwo gusenga ni ukubikora Imana ihimbazwe iri gucikira sinzi impamvu tugiye kuganira ku ijambo rifite umutwe gusenga ese gusenga niki gusenga reka ngiye kuvuga nihuta kugira ngo dutange umwanya gusenga no guhumeka amen gusenga no guhumeka gusenga no guhumeka bagerageza dufashe fone kugira ngo zigende neza wese hano bamujije asante amen asante yego buri muntu wese hano bamaje gusenga ashobora kugira icyo yabivugaho ariko gusenga narivuze ngo definition ya mbere gusenga no guhumeka amen gusenga no guhumeka hari ibintu bajya bita mu rurimi rw'icyongereza bajya bita ngo ni inhaling na exhaling ni ukuvuga ngo inhaling ni ukwinjiza umwuka ujana mu muntu exhaling ni ugusohora umwuka ni ukuvuga ngo gusenga naho ni uguhumeka umuntu iyo asenga ajya asohora ibibi byiwe akinjiza ibyiza biva ku Mana Imana ihimbazwe gusenga ni uguhumeka icya kabiri gusenga Imana ihimbazwe ngo gusenga ngo ni uburyo ngo butuma ngo abantu ngo kuramya cyangwa ibyifuzo byabo bimenywa n'Imana ndagenda nihuta tugiye kuganira tugiye kubabwira se gusenga niki tubabwire intambwe zo gusenga tubabwire n'amoko nkanga yo gusenga hanyuma tuze gutanga umwanya kugira ngo abandi baze gukomeza gusenga definition ya kabiri gusenga ngo ni uburyo ngo abantu kuramya cyangwa ibyifuzo byabo bimenywa n'Imana Imana ihimbazwe iyo usenga uzubwira Imana ibikugoye muri byo agiye kurimba aravuga ngo mubwire ibiremereye umutima nubwo wavuga wongorera Yesu arabyumva mubwire byabanga ryo mu mutima ubimubwire umwizeye Yesu arabyumva mubwire ibiremereye umutima nubwo wavuga wongorera Yesu arabyumva mubwire byamanga ryo mu mutima ubimubwire umwizeye Yesu arabyumva gusenga ni ukuganira n'Imana Imana ihimbazwe tukiraho ndagira ngo ubaze ni kangahe ufata ibihe byo gusenga tugiye kwihuta ukukera tugiye kugana ku musozo ni kangahe ufata ibihe byo gusenga ni kangahe ufata ibihe byo gusenga usenga kangahe umunsi umwe nari ndi gusenga ndi ku musozi ijwi rirambwira ngo numenyereze Imana kwisenga mu bibazo izahora iguteza ibibazo kugira ngo isenge munyemere turimashoyo numenyereze Imana kwisenga mu bibazo izahora yemera ko ibibazo bikugeraho kugira ngo isenge abanyarwanda nibo bavuze baravuga ngo Imana kugira ngo iguhombye yogira gute yo guhombya yego
aho kugira ngo iguhombe yo guhomza. Ndagira ngo mbaze nibihe ni kanga usenga mu buzima bwawe. Bene data mureke mbabwire, umukristo udasenga ameze nk'umurwayi uri muri bombone. Gusenga n'ubuzima. Kwa kundi ifite ashobora kubaho itari mu mazi, ni nako n'umukristo atabaho adasenga. Ndagira ngo mbaze usenga kangahe? Mana himbazwe. Usenga kangahe? Ni kangahe usenga? Ni ryari ufata ibihe byo gusenga kugira ngo usabane n'Imana? Yaba uko dukunda amafaranga, yaba ariko twese dukunda Imana yaduhaye, wakugira inama yo kumenya Imana witura imaza sana n'ibigi zamuresho. Haleluya! Ndagira ngo ubaze ni kangahe usenga mu buzima bwawe. Abantu benshi muri kino gihe bakunda gusenga ariko bagize ibyago cyangwa barwaye cyangwa babuze ibyo kurya. Ariko ndagira nkubwire, gusenga n'ubuzima bwa umukristo. Ubundi reka mbabwire, gusenga ntabwo ari impano, ahubwo gusenga ni inshingano. Gusenga si impano, ahubwo gusenga ni inshingano za buri mukristo. Mwishime iteka, musenge ubudasiba. Pray without ceasing. Omba bila koma. Musenge ubutisa. Imana himbazwe. Abongereza bo baravuze ngo gusenga, barabivuze ngo gusenga ngo ni being in the moment, being present and being open. Nufa ngo nukuba mu mwanya, tuzamureshoyo. Gusenga ngo nukuba mu mwanya, warangiza ukahaba uhari neza physically and mindly. Tuzamureshoyo. Imana himbazwe. Gusenga ngo nukuba mu mwanya ukahaba uhari neza. Kuko ari umuntu ajya gusenga cyangwa kazana mu kanisa akimuga, twebwe tumubonesha amaso y'Ikinyarwanda ariko iwadahari. Gusenga ngo nukuba mu mwanya ukahaba uhari mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri and being open, warangiza ugafunguka ukoroha. Ufata umwanya wiherere maze usenge, suka amaganya y'umutima mbere y'Imana yawe, mubwire byose ku murongo ibikugoye. Imana iragukunda kaniniza, wagira ngo uraryama ukabura ibitotsi, wasinzira gatoyo karota nabi, wabyuka mu gitondo kabura aho wirirwa. Barakate mashwe. Mwene data ndagira ngo mbwire, genda ukanguka uyu munsi wa none. Muzi mwana ndi kugenda mu muhanda avuye Goma Kabutembo, ijwi mpabwa kareverso kavuga ngo ese gusenga kwa kugabanyije ibitotsi cyangwa ibitotsi byakugabanyije gusenga. Muze uramusufashe gusenga kwawe n'ibitotsi byawe ukabishira ku munzani. Ese gusenga kwajya hejuru cyangwa ibitotsi byajya hejuru? Wagushaka yagusange. Demashwe. Wagushaka yagusangaye uherere. Abantu benshi barasinzire muri kino gihe. Amen. Ngo muyumbe ugeze ku rwego rwiza rwo gusenga, ngo ntabwo ari usenga kugira ngo Imana imuhice ishakaho, ahubwo ngo nusenga kugira ngo amenye icyo Imana imushakaho. Nusenga kugira ngo abashe kumenya no penalite visuelle marlene. Tuzamureshoyo. Nusenga bamwe ntibakumvisha. Ngo umuyumbe ugeze ku rwego rwiza rwo gusenga, ngo ntabwo ari usenga kugira ngo Imana imuhice ishakaho, ahubwo ngo nusenga kugira ngo amenye icyo Imana imushakaho. Kubera ko iyo wamaze kumenya icyo Imana igushakaho, iziguha icyo wishakaho. Mureke dukomere Imana amasha. Shimwa wa Mana. Intambwe zo gusenga, ngiye kubabwira intambwe zigera muri zine zo gusenga. Reka mbasobanurire ijambo bita ngo ni act. Act no kuvuga ngo mu magambo uburyo bayandika ni intambwe zo gusenga. Tujye dutekereza iby'Imana dukorera, mbega ukuntu twitaho cyane, mbega ukuntu zirikana ubuzima bwacu, ubuzima tuyishime tukiriho. Biratangaje cyane iby'Imana dukorera, ariko ikibabaje ntitujya tubyitaho cyane,
nyamarima tuzamura Imana mu twese iwe makuru akindi we nyamara mu mihanda tugenda urupfu turagendana tekereza kugendagenda wibuke zamuresho haleluya bana data zamuresho uyu munsi cyo kubabwira naje nibwira mureke dukanga tungere dusubire mu bihe gusenga Mana himbaza umenye ko nudasenga umenye kuri guhimukira urugo rwawe abana bawe ndetse n'abagukomokaho bose gusenga guhindura amateka gusenga guhindura ubuzima gusenga guhindura sitati intambwe zigera muri zine zo gusenga aryo rira jambo bita ngo ni act iriya aya mbere mutegere neza abashobora kwandika cyangwa mukurikire gusa intambwe ya mbere gusenga kubera ko ari umuntu ugenda yagera ku musozi akamuvuga ati wamana we tidore kawunga yashize ibintu byakomeye byagoranye hoye ko ntabwo ari kubasenga gusenga bigira intambwe nukuvuga ngo bigira process bigira intambwe bizikurikizwa kugira ngo bashe gusenga neza mushake bw'Imana iya mbere iriya kuri act ira isobanura ngo ni adoration amen intambwe ya mbere ukigera ku musozi cyage ugeze ku musozi cyage wenyine uzugenda wihari ganira naje we ganira naje hari icyo nshaka kukubwira intambwe ya mbere ni ukuramya adoration barayisobanuye baravuga ngo ni deep love and respect ni ukuvuga ngo ni ugukunda ikintu mu buryo bw'imise ndetse ni ugukunda ndetse no kubaha ikintu mu buryo bw'imise iyo n'umwana wawe wamukunze cyane ashobora guhinduka ikigirwamana ku buzima bwawe iyo wakunze umwana wawe anga bavuze ngo ni deep love and respect cyangwa strong admiration ni ukuvuga ngo ni ukwemera ikintu mu buryo butangaje intambwe ya mbere ugiye gusenga ni ukuramya ese kuramya no guhimbaza bitandukanye kuramya no guhimbaza bitandukanye amen kuramya no guhimbaza bitandukanye abaririmbyi kuramya abakondigitere bari kuramya no guhimbaza bitandukanye twihute Imana igumugisha abaririmbyi kuramya no what is the difference between praise and worship kuramya no guhimbaza bitandukanye ngahe vuga wakibonge kuramya no kugira gute guhimbaza no kugira gute abantu benshi bazamava ngo kuramya ngo n'indirimbo ngo zitonze kuramya no kuvuga ko Imana iri kuramya no kuvuga ko Imana iri naho guhimbaza no kuvuga imirimo yayo mega bless you mukomera amashi abisubije neza cyane amen nukuvuga ngo kuramya bajya ngo ni it is to say how great is our Lord nukuvuga ubugari bw'Imana how fast uburyo Imana yacu ari gari Mana yacu urakomeye urahambaye uteye ubwoba ntawagereranya nukuvuga ngo isengesho rya mbere intambwe ya mbere gusenga nukubanza ukaramya Imana kubera ko igesho uramya Imana ubwiza bw'Imana buzabasha kumanuka ikabana nawe iyo ni iriya intambwe ya kabiri iriya se iravuga ngo ni contrition ari cyo bivuga mu Cyongereza ngo ni repentance of past sins ni ukuvuga ngo ni ukwihana ibyaha wakoze amen kwihana ukabanza ukavuga ubwari bw'Imana warangiza ukavuga ati wa Mana we njewe umwana w'umutware ndumunyantege abatari bazi umurara waje nubwo bitari ngo ndumunyantege singwenda gato imbere y'amaso yawe none unyemerere ungirire imbabazi kugira ngo uyu mugoroba none washe kumbera umugoroba utaza dimashoye yego icya gatatu iriya te irasobanura ngo ni thanksgiving amen ni ugushimira Imana kubyo yagize gute kubyo yakoze Imana himbazwe ni ugushima Imana ukavuga ati wa Mana we bya bihe byari bikomeye warabihinduye ayiwe bya bihe
Mami we byabihe tuzamarishwa mwe intambwe ya gatatu nugushima Imana kubyo yakoze kubera ko igihe cyose njyewe mubona hanga nigeze kurwara amen uzamureho gatowa ijwi rya saraye nigeze kurwara mara igihe kinini ukuguru kumanitse bashoboraga kusiga aho hanze imvura ikazi kanyagirira hangaha ndarwara ngera ahandi numvaga ko ntazongera kuba umuntu ngo mpagarare imbere y'abantu amen ndagenda ngera mu bitaro maze kugera mu bitaro igufa ry'umurundi bararisha ryose bararishafa ryose barikuramo impamvu y'urukweto barariciye maze kurica umudokiteri wambaza asiga ntaye aho ngaho aragenda atamaze kumvura tuzamare mashwa Yesu nibusa w'Imana yankuye bijya bafite umutaramira Imana nta mahimba nebele bare de Yesu fela musira bijya bafite umutaramira Imana nta bindi zambona muri kino gihe tugezemo abantu bari mu gusenga bagasengana amafyeri abantu baririmba bakaririmbana amafyeri iyo nibutsa ahantu Imana yankuye nari maze igihe ndwaye abantu baza kusura bagasubira basa n'abahamuse ariko Imana neza nyamara Imana niyo yonyine ivuga bikaba nyamara Imana niyo yonyine itegeka bigakomera nyamara Imana niyo yonyine ivuga bikaba nyamara Imana niyo yonyine itegeka mettez ça fait la marée de caresse ça fait la sebre nobela la rete ça fait la sila igihe cyose nibusa wani manangu bizabe tumatara mirimana yawe tiburamo gatoya kiravuba Amen. Amen. Amoko nkanga y'amasengesho dusoza nushaka umuyobozi wa gahunda akomeza atambuke yewe zamuro gato hagarara hanga gato umva amoko nk'atatu y'amasengesho irya mbere ni isengesho ryo mu buryo bwo guhiga amen isengesho ryo mu buryo bwo guhiga umuntu wari senze ni Ana yewe gatoya gato umva kandi kuri kavarime gatoya ga umva itonde gato umva mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu amupe mtoto we. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu amupe mtoto we. Kuituku Samueli
mwana wa Elukana, kulitokana na mama yake Ana. Kulitoka Samuel, mwana wa Elukana, kulitokana na mama yake Ana. Kulitoka Samuel, mwana wa Elukana, kulitokana na mama yake Ana. Maombi ya imani, maombi yao Mungu anayasikia. Ubwoko bwa mbere bw'isengesho ni isengesho ryo mu buryo bwo guhiga. Ana yaravuze ati wamana we unuma Samuel no melande no prete vision vandala super no bela boya car Joseph Lemeri. Imana iramumuha. Uburyo bwa kabiri bwo gusenga ni bwishi, ni isengesho ryo mu buryo bw'ituro. Ubwa gatatu nubwo guceceka gusa ukamugenda ku musozi dusoza wa irukagiruka w'ibito ukipata na shida pelekea Yesu, ukipata na shida pelekea Yesu, hagarara aho ngaho. akatwa nyuma dusoza ngo umuntu yasenze neza agasenga mu buryo bw'umwuka, Imana ngo izimuha ubuntu bukamuha abantu bakamuha ibintu bikamuha izina. Ijambo ry'Imana tugaza hakuna we ukisema ndio nani awezaye, umva Imana yewe, ukisema ndio ukisema ndio Baba, himba kwa watu. Ukisema ndio karibu Baba awezaye kwa satrime gutu. Ukisema ndio nani awezaye, ukisema ndio Baba, kwa satrime. Ukisema ndio nani awezaye, bana we. Ukisema ndio nani awezaye, tagerima. Ukisema ndio nani vimana mama we. Ukisema ndio nani awezaye, shuru we. Ukisema ndio Baba awezaye, hakuna mwingine wakulinga nawe, tumivuge we. Hakuna mwingine Baba nawe, Baba tumivuge we. Hakuna mwingine wakulinganisha Baba we, kushawa shuru we. Hakuna mwingine wakulinganisha nawe, hakuna mwingine we. Hari washuwe shuru we. Hakuna mwingine we wakulinganishwa nawe we. Tumivuge. Ukisema ndio shuru we. Ukisema ndio kwese we. Tumivuge. Ukisema ndio ukisema nani tumisobi. Ukisema ndio nani awezaye tagarima.
dusenge abantu bise mureke dusenge. Haleluya. Urahambaye mwa. Haleluya. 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 Torero musenge mutazomugenda mufata icyo muhuye naco. Musenge kugira ngo mutazomutora ibyo muhuranye nabyo mu mihanda. Impamvu gusizo turinda gufata biriya n'ubuzima bwo gusenga. Tera indi mwe nsoza. Haleluya. Amen.